Nyuma yaho rero aba makipe abayobozi b'amakipe abatoza ba bose banyamakuru bari kokereje bakarikokereza ngo barashaka ko umubare w'abanyamahanga wiyongera Ferwafa yabumvishe irabumvira bumva irawongera iwuvana kuri batandatu ibagira icumi bagomba kuba bari mu bakinnyi bari kuri Fedo match Ferwafa yabirebye iravuga ati mwadukokereje induru mu gudukokereza ibiki byose muducira amabuye irangira avuga ati reka dutangaze umwanzuro ariko usanga iki uhinduye ni nka kwa kundu jishu kavuga ati rwose shezaho igiceri cyarimwe kongera ukongera kicari kimwe oya naguhinduka bana muntu azaze gute oya oya nta cyahindutse oya na kimwe cyahindutse kitahindutse niki na kimwe umubare wahindutse umubare se ni no kwitwa umubare ariko nacyo umubare wahindutse niba bakinyi bakinyi 10 bazaba bari kuri Fedo match umutoza umunyamahanga wawe uri mu kibuga bayo umuswa ushobora kumusimbuza uwundi oya naga ibyo kibuga bandi basimbura sibyo ngibyo Woya ntabwo ari byo mwashakaga iki ngo iyo babireka n'umundi bakaba batandata kugira ngo ubeshye ubeshye ko babiri umwe babanyamahanga se mu kibuga nimo washakaga yewe abije niyo babagira se bakabareka hari ubwene gihugu bujya mu kibuga none se ikibazo kiri oya ntabwene gihugu bujya mu kibuga ajya mu ishoboye umupira Eritier ajya mushoboye umupira cyangwa ajya mu ubwenegihugu nese ubwinshi bwabo ubundi nibwo bugena abazashobora n'abanyarwanda nibabicaza bazabicaza ubwenegihugu siko bujya mu kibuga ibintu by'umupira wacu ubu bintu by'umupira wacu buri wese yigize umutegetsi wacu gute se umutegetsi niba Ferwafa iregi rating kavuga ati rero twebwe buri gihugu gifite uburyo kiregiretinga ibintu byacyo kuvuga ngo ubwenegihugu si bwo bujya mu kibuga yego si bwo bujya mu kibuga none rero ariko igihugu gishobora gufata umwanzuro wo kurengera umupira wacyo bitewe n'uko wenda burengera se ubundi uriho ubundi uriho batireka tugira gutya ubundi uriho ubundi uriho uretse simwe mwawishe se ubundi uwishe se ndwe twawishe ndwe gato uwishe kareka simuhora muri simwe muhora mu jajabya none simwe ni jajabya gutya uko kitagira politiki kitagira politiki hano none federasiyo nayikomereza aho ngaho nyine yarawurangije ahubwo se irabiragemye none uwuhurese yawe umfasha yarawurangije ahubwo yaburundi none sigira junior urabwira abantu gushaka abakinnyi utagira abantu ba pepiniyeri y'abantu babakura nyine ntabyo ntayifite ayikura aho kuyikangurira kongera abanyamahanga ni muyikangurira ahubwo gushyiraho ayo majiniyoro nyine ntiyashyireho ariko oya ntiyashyireho mbese abakinnyi barafaye aho kuyikangurira none se rongo abakinnyi amakipe arabakuye nta na juniyoro ziba nagenda abanza akora juniyoro zige zibe zitabaza abanyamahanga none nizimara guporoduwiza abakinnyi benshi utangire ugende wirukana babandi ku isoko bitwa abanyamahanga uretse guhuba abaheze dufite abahinduka we mbwira uretse guhuba wowe bagutumye abakinnyi buri kipe mu Rwanda ntawubagurika ubagurika kwawe ufite abakinnyi umwaka ushize barashize niwe wese babaye bakangahe babagize bakangahe abagize amakipe ubundi izabagize bangahe zari zifite bangahe kugira abanyamahanga se niko kubugura ntabwo ntabwo bari bari ku rwego rwiza rwa polisi abakinnyi bose nabo yirukanye urabona reba amakipe barimo abanyamahanga se bwo batagiye amakipe y'udushoro shoro abanyamahanga uvuga ayo makipe aza nabo baba bari ku rwego ubwinshi bwa izagenda ushyira politike kugira ngo bajye bazana beza politike se ahubwo ikintu umutoza yavuze kinakomeye ibyo umutoza yavuze we mureke aravanga ko atabivuga iwa mudage kwa cyo atabivuga iwa mudage igitekerezo cye abivugira mu Rwanda igitekerezo oya ajye kubivugira iwa mudage abivugire ko bivugana wese ko ari umuhaji wakativuze nakaye waje guhaha mu Rwanda umutekinisi waje guhaha mu Rwanda abandi baje guhiga abakinnyi baje nk'abatekinisiye nabo we nawe yajya kwivugira oya none se oya abanyamahanga bakina nawe yaje guhaha yacu nareke abandi barye nawe ari abanyamahanga bakina hano iwacu n'abatekinisiye uretse winyuranyuranamo gute tubwire ritiye wowe icyo wavugaga nge navugaga gufata umubare w'abanyamahanga ukawugira mwinshi ntabwo ari nabyo bigena ko abanyamahanga biruze kwitwara neza kuko n'abari basanzwe bakina nabo twabonaga muri amakrebe atandukanye nese sometimes ntamanuka kandi afite abanyamahanga ahubwo menya ngo nimba nongere n'umubare kongera umubare ntufate umunyamahanga w'amagaju yaguze wigerenge ku mafaranga none abagenda badakiniye izi za Kiyovu ni bangahe se abanyamahanga nyine nikubera nta mikoro ifite yaguze abapere yasezere bangahe abanyamahanga yasezere apere yuzuye isezere abanyamahanga abanyamahanga yarabasezere abanyamahanga yarabasezere abanyamahanga
oya binjem basanga nibikureho kandi wazanya abanyamahanga nibikureho kubatangira ruswa nibikureho uburozi uhora mu mupira mugahora mukangurira ikipe ngo ntizitegura kandi mukongera mu kazi kangurira ngo nizigura abanyamahanga none se niba waguza abakinnyi beza ukongeraho izo za ruswa n'uburozi ibyo biba bimaze iki kandi ubizeye njewe ndavuga ibi ngibi nta bakinnyi kuri production igihugu cyakoze kugira ngo kivuge ngo dufite abacu bihagije ahubwo muno murabavundira mwige mwa abanyamahanga mwe kuko uzasanga rotation y'abakinnyi bahora muri amakipe ni bamwe nuwo ngenda imana ushobora gusanga yarakiniye ikipe nka Kibuye guhera muri 2004 sibyo akaba 2020 ishize nuwo Haruna niyo nzima sibyo umaze iyo myaka 20 urumva za kugumusaro mugiye n'abana bahari bari muri production banza rero uzane babanyamahanga none ukora icyo bita junior ushyiraho amategeko urumva atuma buri mwaka b'abanyamahanga bagenda biyeremina mu gihe baba junior bagenda bazamukiramo urugero Gasogi niba rirukanye abanyamahanga rifite yazamuye aba junior babo kuko barakinnye umwaka ushize batwara igikombe abonamo ko arimo tara avanamo tara nk'eshanu sibyo zituma zijya mu bandi rero mu gihe utafite production y'ahantu ukura mu gihe ujya gushakira ku isoko ry'ahandi kuko ibyawe nturakora inganda zawe mu gihugu ziproduce abakinnyi komeza ubanza n'abanyamahanga ariko noneho gake bagende biyeremina umunsi ku munsi mu gihe uzamaze guhaza bawe junior zawe zakuze uvuga ati mfite anda yajya marushanwa ikaba yagira finali nk'uko twari dufite ikipe yajya mu gikombe cy'isi yaba junior rapper ryo kubikora nk'uko yari ifite academy nziza yari ifite nk'uko hari academy ya seke nzima hari amasantire mazima ariko ubu nubwo ngo urirukana abanyamahanga abakinnyi b'abanyarwanda bakureye Leonidas sura kangurira kujya kuzana discipline yatutse ejo president wa Kiyovu ezigaruka ituke ni president kubera kwiyumva amahanga sebo ntibatukana batukana kubera ko binya amafaranga n'ubu udafite amafaranga n'ubu uzabazane oya n'ubu udafite amafaranga nimba n'uwo yaratukanye ariko ntiyigeze ajya kurega mu kirere ariko oya uravuga urega araregeye uburenganzira bwe n'ubu utamafite reka kubazana ubushobozi abanyamahanga bongerewe n'ubundi kwirwa tuvuga ngo ntibabongerewe bongerewe gute oya jya mu mategeko bujya mu mategeko oya reka kwireramo se tuyihere bo siyo se cyo twese siri mu Rwanda se siyo yanasabye ko bongerwa se nakareka urayibeshira se yajya kuzana nyine niyo rige niyo boye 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 rige n'abanyamuryango bose urashaka kuyishinja niyo boye rige yonyine reka tuvuge abanyamuryango bavuze inzira mu izamu urumva yego Suwane arahari si babiri hanyuma Dawuda arahari batatu ndagiye ngeze kwa Ramti arahari bane ngeze kwa Mamadusi batanu ngeze kwa undi wenda Odipo batandatu hanyuma ku ntebe y'abasimbura aho babiri abana munoze uragiye wenda uzanye Mbawuma wose mu basimbura abanyamahanga ushyizeyo Chidebere Nwobodo urumva ubwo si babiri Godwin Odibo amuvuze se ndamuvuze Odibo Chidebere na Mbawuma batatu arabura umwe ndanamubuza huko ubwo umbyukura ubwo dakora kuje nese Tadeo Ranga wa Rwanda na Tadeo akabuwa kane mu byukuri aho Ferwa afite agoragoje ukazana n'abandi banyarwanda ba Arsene n'abandi bari aho ngaho kuri benshi nabo kabanyarwa iki Ferwa afite agoragoje ikintu yakoze kibiro ndasi niyo ari kuvuga ngo umunyarwa wenda muri abanyamahanga babo umunani babiri babe barabasimbura ariko babe basimbura n'abanyarwanda bisanzwe sibyo ariko niba wariyemeye ko wazanye karite nziza z'abakinnyi b'abanyamahanga sibyo ukaba ufite bane batandatu bari mu kibuga batandatu bagasimburwa na ba bane bari hanze y'ikibuga sibyo nuvuga ngo ntibakina n'imyanya imwe sibyo nuvuga ngo niba APR ifite Clément na Yunus babanje mu kibuga ubwo muri make ubwo urabaza ko Suwane ajya atashobora gusimbura muri axe
mugi harimo mugi bagize ikibazo cyo muri axe oya yasimbura ah nyine ndakubaza ah nyine ndakubaza ndabikubwira nyine ndabikubwira wowe nago urimo kubibara gutyo njewe nakubariye abanyamahanga bari batandatu mu kibuga nabari bajya kuri benshi urimo kunsobanuza ibintu nkubwira biza gupfira kuri aperiza guhura nabyo abamu yarirukanwa arahari arahari nta kinameze nk'utagira arahari picu ni wavuyemo nabanyamahanga pe 11 n'umwe arahari arahari kurya yubusa ariko kurya yubusa ni wowe w'umwemba kandi kimwe muri 18 ndazajyamo ndaza no kuri fedo mana kigipe ze nigi kipe ari gukora rotation uri mwemba ntago bikoraho nyine ko ari flop ah ah ikipe ni shaka gukora rotation sikamuza namwe izamuza ndaryari ariko se kutamuza na championnat sindende championnat sindende wange ndashaka kubaza imugenge ro ndasi buretse izi imugenge ndimo kukubwira ntushaka kubanza kuzunyumva ugiye ngo Swane ntiyasimbura Yunusu nyine none Swane so mu defenseur muri axe central Swane mugiye Yunusu avunitse mu kibuga urumva avunitse ape rubwira sabwa kuvanamo umunyamahanga sibyo kumuvana hehe nyine mugiye Yunusu avunitse cyangwa Crema muri axe central Lampura somaye Swane se nta hari nyine Swane agomba kujyamo havuyemo oya ariko se manza mbigusobanura nyine bazo bishobora oya muri mayi gute ari kiri kuvuga ntago ari ngombwa ko umunyamahanga asimbura undi munyamahanga batandatu niba bari mu kibuga umunyamahanga ashobora gusimbura umunyarwanda nyine batandatu niba bari mu kibuga sibyo yego yego uravana muri batandatu b'abanyamahanga ni cyane kandi bavunishije umunyarwanda oya none se ikibazo cyane batandatu mu kibuga kandi se mamaze mukabyumva ariko ubanza kuhita umwirukana wowe uri muri urango niba kuvuga ngo nimba uvunikishije umwataka wenda tuvuge nk'urugero urugero kuvuga nabyumvise nimba wenda Yunusu avunitse bikaba ngombwa kuzana umusimbura we mu kibuga harimo abanyamahanga batandatu ukajya kuzana undi munyamahanga uza gukina muri defense uravanamo undi munyamahanga ajyane na Yunusu noneho nyine urumva iyo Lampura Soma ikwiciye tactique sibyo urabyemera ko ikwiciye tactique niba ikwiciye tactique niba tuvuge wenda reka dufate nk'urwo rugero Yunusu aravunitse Swane ari ku ntebe yego yego uvanyemo wenda hari kwari twa wenda uvanyemo niba batandatu bose bari barimo babanyamahanga baramo mediateur nari kuko namubwiye wenda uvanyemo umudefenseur ukiremo umudefenseur uvanamo ba winga cyangwa bareka tuvane mu winga ukavanamo ndabona idasi ibyo ariko urabikora ushobora kumuvunikisha muri risk sibyo ngo amaze no gukora Lampura Soma itakwemerera urumva reka byose ugomba kuyibara mu mitwe y'abantu babona iya tekinike babara risk mu mupira ntabwo ari nizo gusa n'izindi zishobora kuba ariko nyine ibyo biraterwa rero n'iki sibyo biraterwa ni mpamvu nakubazaga nabikubwiraga sibyo ubwo n'uvuga ngo aperi niramuka iyo igize iyo risk mu defenseur mugiye wenda na zona Lampura Soma z'abanyamahanga wenda zari zigeze kuri handi hari imiti atagomba no kongera kujyaho ubwo birafata risk ko Forodwari niba ari kuri iyo bench sibyo muri abo bakinnyi bari kuri bench Forodwari ujya muri axe ya peri kugira ngo se Swane ashobora gusanga izo Lampura Soma zabo zitamukundira z'abanyamahanga umwanya ku mwanya kubera iki aperi ashaka intsinzi sibyo irimo irataka urumva ifite wenda Mamadusi ari kumwe na Mbaoma muri atake n'uwo muwinga wenda Odibo niba na Kidibere bose barimo kandi wenda niba muri intsinzi sibyo irajya kuri sika kujya kudefanda cyangwa irasika kujya gushaka intsinzi ariko se reka mubaze nani none tukavuga ko umubare bagakwiye gushyiraho unlimited wenda nakubwiraga birabyara nakubwiraga iyo birabyara kuri tuba nuko vuga ngo urumva akugira ngo ugire 10 sibyo akugira ngo ugire 10 basimbura n'abanyamahanga basimburana biri ko ngwere kugira babiri sibyo bakaba umunani ariko ba babiri bashobora gusimbura n'abanyarwanda urumva eritsiye abanyarwanda bajyana oya ariko sinzije sibyo gitekerezo cyiza niba umukinnyi umwe yavunika nka Yunusu ukumva utari bwatake cyangwa se abanyamahanga wenda tuvuge bane basigaye bari imbere batakubyarira igitego nubundi ntacyo wazabona nese ubundi iyo performance y'umunyamahanga abo bane bari imbere batabashaka wowe ni ibyawe wowe ntabwo uri umutoza wowe ntabwo ibyawe rero ndasi n'ubwo uri umutoza umutoza oya niba risk ugize ikibazo cy'iyo mvune sibyo nakubwiye ngo umutoza areba tactique ze akareba ndasimbuza ndende ndakurike sibyo hari igihe aza gusanga iryo tegeko urumva yamaze wenda katubara urugero kuvuga ati njyewe ngiye kwataka namaze gufata risk ubungubu ntatakishe Mbaoma na Jema Madusi Kidibere uwo baramuti bose barimo sibyo
akabavuriza bangahe nyine ngo bari batandatu wenda bari mu kibuga bamaze kugeramo ubwo batandatu basimburanye n'abandi banyamahanga batandatu babanjemo urumwe wenda banasimburanye kuko ariyo fata na risque n'umukaseri wenda niba yaraginije Dauda cyangwa Tadeo cyabo bari babanjemo agahita bakuramo akazana bataka kuko jeje ntagarabo ni gitego ariko kumutoza Denis kumutoza ni ibintu bisanzwe yagiye mace wewe urabivuga ariko aho ngaho we nakubwiye ngo ariko iyo si ikarita y'umutuku uretse kumutoza ntagari ikibazo cy'ikarita ni ikarita cy'imibare situasiyo ikibazo gikomereye mu Rwanda situasiyo y'abakinnyi icumi aho kunyamba bashyira icumi n'abashaka ibitego niba batatu bane bari imbere b'abanyamahanga bakabuhangayitse ariko defense yamaze kwambara ubusa mose bajya ku defense n'ikimenyimenya wa defense yamaze kwambara ubusa n'ikimenyimenya wa defense ni bari gukina defense yamaze kwambara ubusa barajya hese none se nyine defense namara kubayambara ubusa abanyarwanda amaze kuvunika sibyo defense yambaye ubusa umunyamahanga kandi abanyamahanga niba ari buri kuwataka wajyanye umunyamahanga nyine bagiye gushaka ibitego Froduari abumukase nyine ashobora no gusanga kuri iyo match kuri Fedo match iyo match wenda n'umukaseri witwa Froduari atari uri kuri iyo bench atari hose ibaze mu nibuta abanyamahanga bane abanyamahanga bari abanyamahanga none Froduari ashaka gatanu kuri iyo bench cyo kuri Fedo match umutoza aravuga ati se kuri uyu mwanya muri Fedo match ndabashyira none se wowe fata wowe nakubagiye niba afite Tadeo Luanga akaba afite Dauda mu kibuga umukaseri wundi mu bench yarajya mujyana ahubwo kuki afite Tadeo mu kibuga afite Tadeo na Dauda mu kibuga yazanye na Froduari Froduari sajyaye kandi amubona ku rwego rwendo ruri hasi babiri b'abanyamahanga si wowe wambwiye se ngo niba ubushinzwe kuruzamura none se azarwana narwo ryari none urugahura ni imitego gusa ibyo Ferwafa yakoze ni ukwikiza amakipe ni ukwikiza amakipe yawe ngo puresa tuyivuyeho ngo none nka abanyamahanga banyu icumi ngo turaba abahaye ngo ariko biriya rero ntasi ni uguhimana nawe ushatse guhimana nawe wabikora iki ni igitutu cy'abanyamakuru nta gitutu Ferwafa yikijije ibintu iki ni igitutu bashyizweho n'abanyamakuru abanyamakuru se bashinga abakozi ba Ferwafa ndetse na APR abanyamuryango abanyamakuru n'abanyamuryango ba Ferwafa ubundi kugira ngo umenye ko iki cyemezo APR ikoze kugitabara APR Rayon Sports ifite icumi n'abangaye bayivuga cumi n'abangaye rero na APR niyo ifite benshi oya maze uvuge oya reka kurengaho Rayon Sports ifite bangaye babisabye ntabwo bagiye babagize batanu babigize batanu barabyanga se gute none se babashyizeho kugira APR itagifite abanyamahanga b'abanyabakire b'abanyarwanda babongereye ari uko abakinnyi b'abanyarwanda barabuze ibyo kubatubwira batubwira bafite porodegisiyo barabuze cyangwa APR bagufite abantu uburyo nibwo burafasha uburyo bufasha nyine ntibagende bashyiraho juniyoro n'abangaba bagomba kubacaginga amafaranga amafaranga ajya muri juniyoro ni benshi cyane nyine benshi ariko igira umunani ni benshi batana performing n'uyu mujisho witwa umuheshi bahehe iyo ireka batandatu na babiri bashobora kuza basimbura rwose ni benshi cyane ni benshi cyane benshi ariko mbwira wowe Ritsiye mbwira abanyarwanda baravayo noneho hari igihe uretse Ritsiye asubize abanyarwanda bari kurava kabiri kibayo kandi abanyamahanga naho nyine reka nk'urugero APR yagiye muri mukura kuzana Kategaya si umukinnyi wari uzamutse ufite tara w'umunyarwanda kasubiyeyo ni urwego rwe rwaramunani umwari yagiye mu kibuga imikino ingahe nyine abo yasanze abanyarwanda yabacarenje nyine uwo munyarwanda we azamutse ate iyo ekipi imufashije nyine Kategaya wabona urwego rwe ari ukugurwa na APR akaza akaba akayiheka amarusha dufite none ko yamugoze nyine urabona se wari ku rwego rwayo nese abanyarwanda ni ukugira ngo babe suwadi pureya bariya ni aba suwadi pureya si abakinnyi baje guhe kape none abanyamahanga nibo bajya kuza abawe suwadi pureya nibo suwadi pureya abanyamahanga nyine nibo bawe suwadi pureya none se bagiye muri cumi n'umwe mu kibuga ntacyo batwara APR kuyiheka biroroshye uko waba umeze ariko kuyiheka mu marushanwa mpuzamahanga yari kugutsinda mu kipe nkane none se umunyarwanda mwiza ariko ibyo ni byo amarangamutima yawe yari hano uyatandukanye n'ibyo ushaka kujya kuvuga ubeshya se utabeshya gute uburazi se wigeze ubona nande wabubona nyande yavuze ko APR yamuroze yavuze ko yakora buri kimwe cyose none si nshaka igikombe nta kintu udakora
n'abakinyi beza nabonu n'abakinyi beza ubuza n'abakinyi beza oya n'abakinyi beza na unitase n'abakinyi n'abakinyi beza ni pati yo gushaka igikombe ariko ntacyo ntakora oya n'abakinyi beza si pati yo gushaka igikombe icyo gihe oya ariko ntukajushijisha icyo gihe cyo bijya kurwana ibikombe cyo birwana igikombe yakuraga abakinyi babi icyo gihe wabivuga gutyo yabukuraga abakinyi oya amaranga mutima yawe amaranga mutima yabanzwe karabe ni wowe uyazana ni wowe uvuga kuri umwape none se ndumwe amaranga mutima wese uvuga kuri Kiyovu wowe nuri vuga Kiyovu wowe na kuri Kiyovu duhamagare Kenisi yangu yagushinja Kenisi yagushinja icyo tuvuga nuko uko byagenda kose kuzana abanyamahanga bari bakenewe ntabwo ari bwo buryo bwo gufasha abakinnyi b'abanyarwanda kuzamuka ntabwo ari bwo buryo bwo gufasha ariko abanyarwanda wowe nabwire junior aho zikini ok apel ni fite inare nabe zinareheruka kuzamura tuzatanga urugero kuri Gasoro narewa kuzamurana oya ni wavuga natanga urugero kuri Gasoro ni umwasa abanyarwanda bangaze ariko urabaza abo yazamuye wigeze ubabona muzikarite yabo bari mu gukina bakina ni bangaye hari abataratsinze hari ikindi kirimo muri ibyo bintu hari imikino ibiri imaze gukinwa n'andi makipe iri tegeko ritarubahirizwa abantu baribaza ese niba wemeye ko hari amakipe atarakina imikino ibiri ariyo APR na polisi nibajya kuyikina iri tegeko rizubahirizwa kandi andi makipe yaratangiranye abanyamahanga batandatu ese nibabikora bo bagakinisha abakinnyi icumi shampiyona ikarangira wenda polisi cyangwa se APR ikagitwara amakipe akavuga ati nyamara hari imikino ibiri amakipe yakinnye abakinnyi batangana n'abo twebwe twari twemerewe aho hantu Rwanda Premier League na Ferwafa bazabyifatamo bate itegeko ritangira kubahirizwa igihe rishyiriweho nibwo amategeko avuga subizi se kuyo amategeko ni rese bugeze ubona bashyiraho ibwiriza ubundi icyari gukorwa ngiye cyari gukorwa cyaba cyazana fairness muri ibi bintu fairness ni uko bagombaga kubireka bakazabizana muri phase retour amakipe yose uko byagenda n'amakipe yabisabaga amakipe yagenda kose yakinye imikino ingana bafite amategeko abagenga ari amwe kuva shampiyona itangiye kugeza uyu munsi umutoza wa Rayon Limba complaininga kuri match yamaze kuba iyi niyo itari shampiyona avuga kuri icyo kintu cy'abanyamahanga bakaba babongereye inyuma kuki atakubwira ati uretse kwirengagiza ntabwo wumva ko harimo injustice irimo kuko bose ntabwo icyemezo kigiye gukirwa mu ngiro baguye basaba akanama igihe kicariye gatemeza itegeko ni mukine tuzabyemeza faze roturu itangiye yarababwiye ngo turacyabisuzuma mugende ariko urabizi ko yababwiye ngo turacyabisuzuma mugibe mukina itegeko ritarahinduka mba mukinisha rineri Rayon Sport kuva kuri Rayon Sport kuzamura kuri za Mukura kugeza kuri mbese za zindi zakinnye imikino n'amakipe yose yakinnye match za mbere na Marine yakagombye kuburana akavuga ati APR na polisi nazo zigomba gukina iyo mikino ntaba zifite abanyamahanga batatu ahubwo nkeka ko nta n'ukuburana akagakwiye kubamo nabo byagakwiye kuba ari impamvu yo kujya SS ibintu byumvikana reka turebe uko bazabigenza ariko ubundi ni ibintu bya biro automatic byakabaye biro automatic rwose kuko haba harimo kubera bamwe habarimo injustice ikomeye ntekereza ko ibintu nabyo wenda abashinzwe kubireba bazabireba waba bitarabyanditse mu itangazo ntacyo bazareba byihorere nuko itangazo risohotse ku kibi bitasohoka nyine byagombaga kwandikwa mu itangazo ariko bajugunye Rwanda Premier League bayishyize mu rujijo urumva ko harimo akabazo ariko nyine karimo kandi baragomba kubipurezisa mu itangazo nyine nanjye ariko urumva ko karimo nyine karimo ariko nyine nakubwiye ngo umupira uburyo muwurebamo nabo uburyo bawurebamo si ibyo biha kimwe nibwo ni mu kukubwira nanjye ibyo nzakubwira ibyo byo kwisubiraho ni nk'uko nawe wababwiye ngo bisubireho kandi babisubiyeho nabi rero nabiganeho byihoreye byararangiye nabyo byararangiye nyine nuko byakira uko bimeze nuko byakira abanza bamumaze